nongeye gusuhuza nongeye no gushimira abantu mukomeje gukurikirana Isheja TV wana aho muhigiye muherereye hose mu mpande enye z'isi, waba uri Canada, waba uri muri Amerika, waba uri muri Congo, waba uri Australia, waba uri Finland, Amerika, Uburayi, Oceania ndetse no muri Afrika, mugiye mwese mugiye muherereye ahantu hatandukanye ariko mukaba mukurikirana ibiganiro bya Isheja TV 1. Nongeye kubasuhuza kandi nabashimira ku mwanya wanyu mufata mukatwereka urukundo mugakurikirana ibiganiro byacu. Ni ibintu by'ingenzi kandi ni ibintu byo kwishimirwa cyane. So rero abantu mwese mukunda ibyo dukora, Imana ijye ibaha umugisha kandi nabasaba gukora subscribe munasharinga ibiganiro byacu kugira ngo n'abandi bamenye ibyo dukora kandi tuzi yuko bibagirira umumaro mu buzima bwa buri munsi. Kuri uyu munsi rero nkaba nongeye kubazanira umutumirwa, ndagira ngo ntago ndi bumuvuga amazina bubwe wenyine, aratwibwira n'umuntu w'umugabo n'umuntu w'umusaza, ubundi atwibwire ese muri make kuki twamutumiye hano, kubera icyo ari hano. Rero none dukomeze ikiganiro. Murakoze cyane abanyamakuru b'Isheja TV. Ni rudakumirwa rw'impambira imirindi ya rudatinya nyiri umukonda mu rw'amakuza. Sinkumirwa ngira icyusa ndi mutabazi ngakoma intwari nkumabagarishya ibirezi byamye nyiri umutwe mwiza mu rw'amasonga. Amazina ni Mutabazi Jean Claude, wabashuri babigira imvano rwa rugenera mbuga wa mugarishya wa rukurungu wansana wansamira wa kigwa cya muntu ukazamuka. Mu rugo ndo umunyarucuru ariko nakuriye Masisi. Uyu munsi mba mu Rwanda mu nkambi ya Kigeme. Abo mu nkambi ya Kigeme rero n'izindi nkambi zo mu Rwanda zose ndabasuhuje mugira Imana n'amafaranga. Nkuko mubyumva yivuga nk'umusizi koko. Ibintu avuze niyo wamereza umwaka ngo nicare mbyige mu ishuri nshobora kutabimenya. Kuki wivuga gutyo bitandukanye n'wenda nuko abantu bambaje ngewe nitwa Izabayo God, mbarumva bihagije ibyo ngibyo. Gute wivuga gutyo harimo ikinyarwanda gikomeye cyane. Ubundi kwivuga uba wivuga ibigwi, tugira ibice byinshi mu byivugo, rero uba uvuga ibintu ushoboye gukora cyangwa se ibintu wakoze, bimwe byitwa ibigwi n'ibirindiro. Rero nk'umuntu w'umusizi ugomba kugaragaza urugero, kandi bavuga ko umusizi abera sosiyete urugero mbere yuko sosiyete imubera urugero. Rero yo nivuga gutya mba ngira ngo ngaragaza ubutwari mfite n'icyo nshoboye gukora no kumenyesha abantu icyo nakoze. Umuntu akurikije uburyo wivuze neza nko mu Rwanda nk'abanyarwanda, kandi utubwiye ahantu wavukiye, utubwiye n'ahantu wakuriye, birumvikana ko no mu gihugu cya Congo, igihugu cyabyaye twebwe abantu benshi batandukanye. Ibyo bintu bikomuraye kuko niba tuzi neza indimi zo muri Congo, abantu bavuga ikinyarwanda ni bake, ibyo bintu bikomura he? Wenda ni bakeya ariko mu gice Nord Kivu ikinyarwanda kiravugwa cyane, ukajya Sud Kivu iri muri za Minembwe ikinyarwanda kiravugwa. Yego ntago ari ikinyarwanda komtel, ni ikinyamurenge ariko urumva aba ari ubwoko bw'ikinyarwanda tu. Rero kukimenya gutya, kukivuga gutya, nakuze mvuga ikinyarwanda, nkura n'ababyeyi bavuga ikinyarwanda n'abaturanyi. Igihe tuziye mu Rwanda rero nza kugira n'amahirwe ndakiga muri secondaire. Ibyo mba mvuga rero mba narabyize, ariko hakazamo akantu ko kubikunda no kuba naravutse numva ibintu by'umuco mbikunda ko. Kuri ubu ngubu uri umusizi kandi nubwo wenda ubushobozi ari bukeya, hari ahantu wakabaye ugeze mu busizi bwawe. Ubusizi ubukomora kuri nde mu muryango wanyu? Kubwije ukuri ko mu muryango nta n'umwe uzi ngo ubusizi ni iki. Mu muryango ari papa, ari bakuru banjye, ndi bucura mu muryango w'abana 5, turi abahungu 5 mu rugo, ariko ni ngiye bucura. Nta n'umuntu n'umwe rero wigeze amenya iby'ubusizi ngo ni biteye bite. Rero ni njye nyine gutyo, inspiration yanjemo gutyo gusa. Cyagiye uri umwana ukumva ukeneye kumva ibintu abasaza bari kuvuga, cyagiye uburagiranye n'abasaza ukaba ukeneye kumva ibintu bijyanye n'umuco. Rero naho nagiye mbikomora,
ngatega amatwi n'abandi basizi, ngakunda kumva indirimbo nyinshi kuko ari zira hip hop. Ubundi iyo bavuze rap baba bavuze rhythm and poetry. Rero gukura ukunda rhythm and poetry byanga bikunda nawe wajya ukora poesy. Nkora rero nanjye nkunda ibyo by'ubusizi, nakwandika nkumva birakunze, nabibwira abantu turi kumwe nkumva nabo barabikunze, nkomerezaho ntajya nandika byinshi. Turagira ngo wenda Mutabazi udutangirire urugendo rwawe, ubuzima bwawe kuva uvukiye muri Kongo kugeza uri mu Rwanda, utunyuremo mu mateka gakeya. Navutse 96 mvukira muri Lubero, abahazi ni muri ziranshe za Rucuro, ugakomeza iyo hirya za Beni na Lubero gutyo. Niyo ngiyo navukiye, tuza 96 twahise tuza mu Rwanda. Birumvikana abaza amateka yo muri Kongo hahise haduka guhunga, turaza mba mu nkambi ya Kiziba 96 kugeza 2002. Niho natangiriye mu wa mbere primaire, hariya kuri groupe scolaire Umubano B. Niho nize mu wa mbere. Icyo gihe rero cya 2003 haza gahunda yo kwimuka, ntabwo ubuzima bwo mu nkamba bari neza, twabaye mu basubiye muri Kongo mbere dusubira, ariko nkuko intambara n'ubundi itagisiga ibintu amahoro, ntabwo twari busubire za Lubero. Twahise tumanuka tujya Gicanga. Igicanga niho batwakiriye, turahaba icyo gihe, batwitaho, ariko bakwitaho mu gihe kingana n'amezi nk'atandatu gutyo, ubundi ugasigara wiyitaho. Tubi Gicanga kuva 2003 kugeza 2011 twabaye muri delegation yagiye ibibwe bahatanze imirima, natwe tujyayo nyine. Urumva kugenda uhiga byari byararangiye tutakiri kuri gakondo ni Lubero, twari turi Gicanga. Birangira tugiye ibibwe naho turahagira, turatenda ishyamba mu bice bigoranye cyane, turahinga. Twahamaze amezi 6. Nyuma y'amezi 6 urumva niba ari uwahinze ibishyimbo biba bitangiye kuzamuka, ari byiza cyane, bishishiye amateke. Nyuma y'amezi 6 niho hadutse iriya ntambara ya CNDP ya M23 ya M23. Natwe duhita tuvayo rero, turazamuka, turongera turahunga. Mfite n'igisigo nabivuzemo urugendo. Twebwe ntekereza turi mu bahunze nabi, ntawe uhunga neza, ariko turi mu bahunze nabi byo mu rwego rwo hejuru. Twamaze amezi 2 tugenda, kuva ibibwe kugera kuri Goma twagendaga n'amaguru, tumara amezi 2. Mfite n'igisigo nabivuzemo ndi kuvuga ngo kiraheze icyizere. Rero urwo rugendo rwose turarukora, Igicanga, Iburungu, Ikirorirwe, hanyuma tugera kuri Goma, turakirwa nk'izindi mpunzi zose, tujyanwa muri Nkamira. Muri Nkamira turahava tujya mu nkambi ya Kigeme. Uyu munsi ndi impunzi yo mu nkambi ya Kigeme. N'urugendo rutoroshye, n'urugendo rukomeye cyane. Wenda wagize amahirwe yo kuvukira muri kiriya gihugu, twe ntabwo twakivukiyemo, ntabwo tukizi. Twavukiye mu Rwanda, dukuriye mu Rwanda, bikavuga ngo duheze ishyanga. Okay, ndagira ngo kuri icyo kivugo, kuri icyo kivugo cyangwa se kuri icyo gisigo wakoze cy'urwo rugendo, utuvugireho twumveho natwe. Kiraheze icyizere cyo gutekana tugateranira iwacu, icyizere cy'umutuzo tugatunga umutozo, icyizere cyo kudatana tukarekera gutatana, icyizere cyo gutaha tukajya aho tuvuka, icyizere cyanjye nawe, icyizere cyacu twese. Ndabona ari mu biroto, ndabona rwose ari sinzi, ndabona ari hafi ya ntacyo. Kiraheze icyizere kiraheze cyose. Icyiza ni ukuva ahangaha ndumva mpejeje umwuka, ndahumekera mu kwaha, inzara mfite mu nzara, intege zibaye inteja, nta nyinya mbonye imahanga, nta n'irumye mpakesha. Nawe se ngaho mbwira nanjye ho nagikura, sibe guheza umwuka mbona ubuhumeka n'ubutekana nka kera. Simpore nteze ibiganza imbere y'abatankunda, yewe batanabishinzwe. Ntibashinzwe kunkunda habe no kuntunga, ngo mfite icyo mbashinja cyangwa bo bishinja. Uwo nshinja uko mbaye, uwo mbishinja n'intuza. Nako sinanamuzi, mbona mpunga amasasu, sinzi bya politiki ngo mbe nyazi y'isoko. Mpunga mbunza ubugingo ngo hari hacya n'irindi, ariko uko bucya bukira icyizere kigenda gishonga, nsigaranye igitonyanga. Ndapfuye nanze umugarishya, nanze nk'ay'ikibamba. Kiraheze icyizere.
ya ni kirekire. hari aho ngera nkavuga ngo tuzamukana icyitso dufata n'inyange tugera impatiri kandi impinja zamaze kunamba natwe indoro yahonze tutari kubwo twe nta kundi turi nk'ibiryo by'ifundi. hashize icyumweru nako ni umutuku si umweru, uwa kane icyo cyumweru ngo ikivuye haraye tubomboranye udusahani duhambira utwo tubasha. twaraye mu nzira tugenda turara muri Bukumba tutazi ngo turajya hehe, twitegeye Busumba kwa Erasto. mwumva niba koko munahumva wenda nabwira bumva bigosora batabyumva. Usumba baho dusanze abo mugabo nk'ibisanzwe ati byanyu byangezeho nk'ejo, none mugane hepfo mbabwire mbakira uko mbasha ndambiriza uko ndeshya imfizi byara uko ibyagiye. aho tuba mu mashuri aduha agakwi turacana, aduha agakoma k'ibigori, aduha n'utundi araduha turakwirwa, araduhumuriza bikwiye, araguharana Imana. uwo ni Rasta mba mvuga. ngakomeza nkavuga n'urugendo ukuntu twayiye icanga naho tukahava ari uko barashe, twajya muri Monique zikatwirukaho, tujya ikirorirwe i Burungu ari vendredi, twanga kugenda ku isabato, turategereza mu gitondo ku cyumweru abari bwo tubyuka tugenda. tugeze Itebero mu Gitari dutereye amaso mu bwiza tubona turi inyuma y'isi. tuturabeho bwiza dukunda wacumbikiye intare y'akanwa, urabeho tugiye iyo ntazi, tugiye inyuma y'ishyamba aho abato banywa itabi, aho indangampunzi ariyo uturanga, naho nituhagera nisinzi bizaba ari hamana. tuva Tebero rero turazamuka tugera Ikirorerwe. Ikirorerwe niho navuze ko twahageze tukakirwa uko umurage wa Mihigo wari umeze. Mihigo ni Laurent Nkunda. twarahageze rero baratwakira, naho baduha amata abana baranywa, abantu bakuru twebwe urumva nta kintu bari kuduha ako kanya batatwiteguye. abana bari bo banywa amata, mu gitondo natwe babyuka batuzanira impungure, batwitaho gutyo turakomeza urugendo. ariko igisigo ni kirekire, ucyumvise uzacyumva nta kibazo. ni ukuvuga ngo na rugendo wavuzemo icyo gisigo kivuga urugendo rwose aho byatangiriye aho bigeze ubu ngubu. ni igisigo giteye agahinda wenda ku abantu wenda bayibayemo cyane barabyumva, cyangwa se abantu banyuze muri ubwo buzima bw'ubuhunzi. ubwo buzima nibwo bukwicaza bukagukora ku mutima, bukazamura imirongo ukicara ukandika igisigo kimeze gutyo. kuri wowe ubuhunzi ubufata gute? ni ikihe gisobanuro cy'ubuhunzi kuri wowe? kuri njyewe ubuhunzi ni ukubura hepfo no haruguru. ntabwo uba uri iwanyu, nta n'ubwo uri n'iw'abandi. iw'abandi nyine uba uri iw'abandi. isaha n'isaha bakubwira ngo nta bushobozi bwo kukwakira tugifite, bwo kubana nawe tugifite, subira iwanyu. iwanyu niho wahunze, naho ntabwo uba ukihafite, naho kuhasubira aba ari ibindi bindi, aba ari ibibazo. ubwo aba ari uguhebera urwaje nyine ugasubira ari ugupfa. rero kuri njyewe ubuhunzi no ku rundi ruhande byaba no guta agaciro, kuko niba uri umuntu wari usanzwe uri mu nzu yawe wiyubakiye, ukagenda ukaba mu kazu k'icyumba na salo muri abantu bagera kuri 6, ntabwo ubwo aba ari ubuzima kameme. rero nita ubuhunzi ko hari ukubura hepfo no haruguru. kuri ubu ngubu uri mu bantu bake bafite impano yo kuvuga, yo kuba ari muri abasizi bakeya cyane b'impunzi, cyane cyane b'abakongomani. ni abahe banduzi wenda mufite umwuga umeze kimwe? buriya ni njyewe wagize amahirwe yo kuba waramenye, n'abandi bakeya nawe waba uzi bari mu Masisi Janvier, ko de chapeau Masisi Janvier yaramfashije cyane, turacyabana na n'uyu munsi. uwo bita Dina, hari n'undi mutipe w'ibyumba, ntabwo nibuka neza izina rye, niba yitwa Manzi. hari na mushiki wa Masisi, ni abasizi nanjye. ariko muri rusange ntabwo abasizi bo mu nkamba ari bake, ni benshi, ahubwo navuga ko kivurira ari ibura. nabyo nabyanditse ahantu mu gisigo ndavuga ngo hari impano nyinshi abana b'iwacu bahawe keya. harimo impano nyinshi, wasangamo ba Neymar, wasangamo abaraperi bameze nka Lafine, wasanga abantu baririmba R&B ku buryo utamuhiga ijwi, ariko ntabwo ajya amenyekana. ntabwo mu nkambi, iriya gereza yo mu nkambi ntabwo washobora kuyimena ngo usohoke ujye kugaragara. no,
ngewe wagize amahirwe yo kwiga segondere hanze nkajya no kuri kaminuza wenda hari ukuntu njya ngerageza gusesera nkagira n'abamfasha ukaba waramenye ariko ntabwo ari bakeya ni benshi bariyo. Abandi basize inzi rero nk'uko warumbajije nzi Masisi Janvier, nzi Dina, nzi umutipe w'ibyumba nari nkubwiye, hari n'abandi benshi harimo Fefe Kalume ariko we ntabwo ari uwo mu nkambi nuko nzi ko afite isano muri Congo. Hari n'undi bita Eric Wanki nawe ndamuzi nawe afite amamoko muri Congo. Ubwo abasizi ni benshi cyane. Abantu bava muri Congo cyane cyangwa bavunavukiyeho banigiyeho byibuze nka primaire nk'imyaka 3 cyangwa imyaka 4 bakunze kuba bazi français. Est-ce que tu connais français? Nanjye ko nakunze. Je suis pas bon en français mais j'essaie même je compose le poème en français. Je suis un poète, je m'appelle Sage le poète, ou bien le poète en exil, ou bien le poète congolais. Les trois sont mes noms. J'essaye le français, je l'ai fait à l'école secondaire, je l'ai fait aussi ici à l'université. Vraiment, je m'expresse, j'essaye de le parler, de l'écrire. J'ai un texte que j'ai intitulé L'Amérique de mon père. C'est un texte que j'ai composé pour moi-même. Ah oui, vous comprenez que là, j'essaie le français. Vraiment, d'agerageza. Essayez votre poème en français. Une poème en français. J'ai des multitudes de poèmes, mais laisse-moi vous présenter ceux dont j'ai intitulé Mon histoire. Histoire. Ubundi bavuze histoire urasubiza ngo raconte. Histoire. Mon histoire répond à la question qui suis-je, victime de la différence dès la naissance des les chasseurs de l'indépendance. Dès la naissance, désormais, les chasseurs de l'indépendance. Au lieu de vivre, il semble juste l'existence. Pécheur selon le christianisme, père du terrorisme et le support du colonialisme. Les colons entraînent nos maîtres nègres et le népotisme dans un nouveau système. L'homme sans valeur, car ma valeur est portée par les gens d'ailleurs. D'ailleurs, nos rêves accrochent sur les soleils d'Amérique ou d'ailleurs. C'est ça l'idéal colonial que porte mon Afrique et c'est mon histoire. Il a connu de mépris le monde noir, elle est triste mon histoire, mais elle sera à jamais mon histoire. Tiens, ne sache pas où l'on va, sache quand même d'où l'on vient. Pas donc soit l'histoire. La mienne, c'est ma République démocratique du Congo. Yeah. Okay, gerageza nko mu Kinyarwanda usemure nk'abantu uvuga icyo rushatse kuvuga wenda ntabwo bivuga mu Kinyarwanda ariko uvuge nk'ibyo rushatse kuvuga muri icyo gisigo cyawe. Ubundi izina ubwaryo naryise amateka yanjye mon histoire. Ni amateka yanjye. Navuze ko uburyo abazungu baraje bazana ubukristo birangira tubaye abanyabyaha kubera ubukristo udakoze ibijyanye n'ubukristo uburi umunyabyaha kandi natwe twari dusanzwe dufite amadini yacu. Ndakomeza ndavuga bamaze no kugenda basize bigishije n'abayobozi bacu nabo ubundi bwoko bw'ubukoroni ku buryo igihe twitwa ko twabonye independence ni ibihugu bikeya abaturage bayo baba bari muri iyo independence koko nk'uko bivugwa n'icyo mvugwa. Nkongera nkavuga ngo n'abaturage bo muri Afurika nabo bamaze gutwarwa ibitekerezo no hanze. Biriya bihugu by'Iburayi byo byabibatwaye kubera ko n'ubundi nicyo abazungu bari bashaka kandi nicyo basize batubibyemo. Navuga ngo amateka yacu yabaye mabi ariko byanga bikunda nta amateka yacu. Niba utaza aho ujya byibuze ujye umenya aho uva, umenya amateka yawe. Ayanjye ni Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. République démocratique du Congo. Okay, ubu ngubu umaze imyaka ingahe mu ndikurangiza naje 2012 ubu turi 21 nawe bara niga igifaransa n'icyongereza. Imyaka 9. Imyaka 9 yose ndi mu imyaka 9 mu buhunzi ujye ubona gerageza udusobanurire nk'ubuhunzi ujye gusobanura nk'abantu batahuye n'ubuhunzi abantu bavutse bari iwabo kugeza n'isa bakaba bakiri iwabo batigeze bahunga ubasobanurire ubuhunzi kuba mu nkambi ubuzima bumeze gute.
abantu batazi uko mu nkambi haba hameze cyangwa ubuhunzi ubwo ari bwo, uba wahinduye ubuzima completely. Uko umwana bari mu nda akavuka akaza ku isi, ubuzima bwe buba buhindutse. Iyo uri mu nkambi uba uhinduye ubuzima. Ni hahandi wari umenyeye kubyuka ukajya mu nka ukanywa amata, uzongera kuyanywa ari uko uyaguze, nabwo agura bake, ntago ku 7,000 cyangwa 3,500 by'umuntu, ntago waguraho amata ngo ugureho n'inkweto ngo ugureho n'ibiryo ngo abana barye. Uba wahinduye ubuzima, ugomba kwiyadapta muri situation, uba ugomba kugendera ku mategeko. Navuga ko n'igitekerezo cyawe ni gakeya, hari aho byemerwa ariko ni gakeya, uba ufite uburenganzira cyane ko naho kubariza naho ntago ubuhazi. Ikindi ni mu mazu atagira imbuga, ni inzu zitagira imbuga. Twebwe wenda ku myaka yanjye 8, 9, 10 twaricaraga tugaca imigani tukabona aho gukinira umupira, ariko mu nkambi inzu ibicometse mu yindi, ku buryo kugira ngo utambuke ujye kuri toilette wikuba ku nzu y'abandi, kugira ngo wanike imyenda abana bari ibibazo. Akazi ko mu nkambi noneho waba wariza ngahe, uba ufite umushahara ugenewe. Impunzi ifite umushahara itarenze. Urumva ubwo buzima, ukwiga nk'abandi ugatsinda nk'abandi, ariko wajya gukora ugakora nk'abandi ariko ugahembwa nk'impunzi. Okay, wenda muri ubwo buzima nyine hari ibintu, wenda ibyo bintu iyo bikubayeho bituma ukumbura hakurya iwanyu muri Kongo, ukahakumbura. Iyo wicaye ugakumbura, ni iki cyambere gikumbura ukavuga ati wama naka kanya nahita ngenda? Jya nkumbura byinshi. Hari situation zo muri Kongo, uburyo wabyukaga wirukanka mu misozi uhigahiga nk'abandi bantu n'ubundi bitandukanye n'ubu kubyuka ukoza ikirenge ukicara mu nkambi. Ngakumbura na education muri Kongo, uburyo twigaga nabyo mbarumva mbikumbuye. Hari ukuntu badushyiriraga uturirimbo muri geography. Hari akaririmbo nyanibuka nashyize muri poeme reka nkaririmbeho: Nchi yangu nzuri, bonde na milima, mito na visima, ndege pia nyama. Nchi yangu mama, kwetu ni kuzuri. Nchi yangu nzuri, baba anilisha na kuadibisha kwa mwalimu wetu. Elimu ni yetu, kwetu ni kuzuri. Abantu batazi igiswahili dusobanura, reka twe twavukiye mu Rwanda. Igihugu cyacu ni cyiza, imigezi n'imisozi, inyoni n'inyamaswa, iwacu ni heza. Iwacu ni heza uko nigishijwe na data, mbese ni twebwe dufite ubwenge. Iwacu ni heza. Nk'ibyo bintu bihita bikuzamura emotion y'utabiherutse. Wenda ubu ngubu uri mu Rwanda, uri muri kaminuza, wiga iki? Niga Igifaransa n'Icyongereza no kubyigisha mu ishami rya Rukara. Wiga education, French, English with education. Okay. Ibyo bintu wiga ntago biri kure cyane wenda y'impano ufite. Ubona ari iki kibura kugira ngo ugere ku rwego rushimishije nyine, ku buryo ubuzwi ku kintu runaka, cyangwa se ubona ari iki kibura mu mpano ufite? Ku mpano mfite, impano yo indimo rwose, indi mu maraso kuva kera, kuko natangiye kwandika poeme ya mbere ndi mu wa 2 secondaire. Nanditse poeme ndi kuyandikira mama mu Kinyarwanda. Impano y'indimo, ahubwo ikintu kibura juste support, kuko mfite na poeme, iriya poeme nakubwiye bwa mbere nabuze ukuntu nyikorera video ngo nyishyire kuri YouTube, habura support. Hanyuma birumvikana n'amahugurwa, mbonye wo kumfasha ngakora video ya iriya, nkabona wo kumfasha, nkajya mpura n'abandi basizi bakomeye, tukaganira tukungurana ibitekerezo, nkabona uko nicara ngatuza ngasoma ibitabo. Byamfasha. Nicyo kibura ubundi. Ikibura ni support, ikibura n'ubufasha nyine kugira ngo ugere ahantu wikura, ugere ahantu ugera ukomeze utere imbere. Wenda nk'aho uba mu nkambi, ubuzima bwa buri munsi, wenda iyo utari ku ishuri, usibye wenda ubusizi, ujya ubona ari nk'izihe mpano zindi wabivuzeho, ariko ujya ubona ari nk'izihe mpano zikwiye guhita zifatirwaho bwa mbere mu kubona ubufasha?
navuga ko mu nkambi impano ni nyinshi kuko hari n'abatabona n'umwanya wo kuzigaragaza kubera ko babona ntaho bizamugeza, ariko ikintu cya mbere mbona mu nkambi football, kuko ndi umusportif nkunda siporo. nabanje tukigerayo 2012 nashinze club ya karate, nza kuyisigayo njya ku ishuri. ubu ngubu ntabwo nzahigeze, bishobora kuba byaragiye bidogera, ariko ikintu cya mbere mu nkambi mbona ni abasportife, abafootballer bakina football cyane rwose, ni abafootballer. Wenda washinze karate ufite iyihe sentire? Nashinze karate mfite sentire jaune. Ngo ufite na sentire jaune kuko ntabwo kuvuga byanze bikunze barakomeje bateye imbere tu. Biragaragara kuko umwana nigishije mfite sentire jaune akiri blanche, naje kugaruka nsanga afite sentire verte. Nyine abo ngabo bahita kugira proud cyane. Wenda nabo tuzabasura tugende tubagira. Wenda wagize amahirwe uvukira muri Kongo cyangwa se urahamenye kurusha twe twavukiye mu Rwanda, ni nkiziye nama, ni nk'iki watubwira cyadukundisha iwacu? Twe twavukiye mu Rwanda turukuriyemo, tureba Kongomani ariko mu by'ukuri ntabwo tuhazi. Ni iki ushobora kubwira nkatwe tutahavukiye tutahazi? Uretse nkumbuza, uretse wowe umunyamakuru rero, uretse wowe umunyamakuru nawe uri kwiyumva, ariko reka mbwira abari buze gukurikira iki kiganiro bose, icya mbere kubaho wumva ngo uri iwanyu, icyo ni kimwe, ariko kugukumbuza muri Kongo utahazi byamvuna. Gusa reka nza nkubwire ibyiza nahabonye. Muri Kongo ni ahantu utakwicara ngo uricara ngo wabuze icyo ukora. Natangiye kubona abantu basabiriza ngeze muri Nkamira mu Rwanda. Muri Kongo ntago nigeze mbona umuntu usabiriza rwose, icyo nta turetse no kwihara. Mu mvugo zo mu Rwanda no kwiyemera, ariko ndashaka gukoresha urw'iwacu. Kwihara, turetse kwihara ntago nigeze mbona umuntu usabiriza muri Kongo. Ni hantu umuntu abyara bagafata uduseke bakajya kumusura, abantu bagifite umuco. Ni hantu uzatambuka mu bikuyi bari gukama, utakwicara ngo unywe amata bakanagukubita. Ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo paradiso, mbona Kongo ari paradiso yatakaye, le paradis perdu. Ikindi ni imigezi. Ni hakeya watambuka, ni ibirometero bikeya watambuka utarambuka umugezi. Kandi igihugu gitembamo imigezi birumvikana kiba gifite amafu, ikirere, imvura igwa. Usibye kuba ari twavuga ko ari icyaro, ariko ubuzima bwaho ni bwiza cyane, ni bwiza. Uzagerageze wambuke naho hagere, ugere ku Mushaki ugere ku Mushaki, urebe hoteli ziba ziri ku Mushaki, ugere Ruvunda, ibikuyu ukuntu biba bicuritse gutya, urebe Ruvunda ibikuyu byaho. Ni paradiso. Ni paradiso. Ugere aho bita ku Monasteri, igikuyu gutya, igikuyu mu Rwanda babyita ifamu, igikuyu kirimo ikiyaga. Hari igihe wabivuga ukumva atari byo, ariko byibuze bazerekane na video tu. Abantu bacu bariye tuzabatumayo bagende batwereke ibyo bintu byose uvuze koko turebe niba ari ukuri. Ni paradiso. Wenda usibye uvuye kuri twebwe urahadukumbuje tutahazi, urahadusobanurira ukuntu hameze. Urumva? Ni iki wabwira abantu bari muri Kongo? Bari muri Kongo batahunze, batavuyeyo, bakiriye, basobanurira ubuzima bwabo, ubasuhuze muri make. Wenda nitujya gusoza ndaza kubasuhuza. Hari igisigo nakoze ndi kubasuhuza, ntago ndagizora ariko nari nacyanditse. Ariko ntago mu nkamba ari heza, ntago mu nkamba ari heza, nta nubwo no kudasubirayo ari ubushake, ahubwo gutahuka kw'impunzi habaho impande eshatu: igihugu wavuyemo, igihugu urimo na Loni HCR. Izo mpande uko ari eshatu zigira uruhare mu gutaha kw'impunzi. Batazatuveba rero ngo twariye umutsina mu nkambi ku buryo nanataha bakankura ihembe, oya. Ariko bo bagifite gakondo. Hari indirimbo ya Clarisse Karasira yaririmbye, aravuga ngo bagifite u Rwanda mu rukomereho. Mwebwe mukiri muri Kongo mukomere ku ibanga, mukomere kuri gakondo. Ntago kuba impunzi nta gaciro karimo rwose ntako. Okay, wenda
ubu ngubu uri umwana wa kangahe? Watubwiye ko uri bucura, uri bucura, birumvikana bakuru bawe bose baracyari? bose barahari, bose barahari. Mfite hari n'abandi bavandimwe nyine bo ku ruhande, urumva tutavukana kuri mama, ariko tuvukana kuri papa, nabo barahari kandi b'abakobwa, ariko nta n'umwe twabuze muri twebwe. Mwese muracyari no gushimira Imana cyane rwose, ni Imana ishimwe. Ni ugushima Imana kuko biriya bintu, ziriya situwasiyo zo muri Congo kuzivamo uri Mutaraga, ntabwo biba byoroshye. Ni ugushima Imana, ni ugushima Imana cyane pe. kuri ubu ngubu uri umusore bigaragara ko nyine w'ibigango, bigaragara ko bakoze comparison nanjye ngewe rwose, bigaragara ko heruka amata yiriya hakurya. Tubwire nk'ibintu byo barya. Hari ibintu njye numva bavuga ngo, njye mbyumva na ba papa ngo imbungu n'ibiki. Udatuma njya muri resitora uyu munsi bikananira. Hari icyo bita amasidi. Amasidi none bariyo bita amabwayi. Amasidi zonze se zino disque. Oya, zira zo binjiza muri televiziyo, ntago mbizi. Televiziyo. Bazita CD. Bazita CD, ariko iyo ushyize mu cyongereza bavuga CD. Ni amasidi se barayarya? Ni amasidirida barayarya. Okay, barayahina, buriya ni amasidirida. Yadusobanuye. Amasidirida rero ni ubwoko bw'amateke, sinzi ukuntu mu Rwanda babyita, ntago njya numva nshaka guta gakondo ya mu Rwanda, ntago nibuka ukuntu babyita, ariko bashobora kuba babyita amateke aba agiye agira amabara, aba afite amabara. Hari n'andi noneho yitwa amanyanga, iyo ntago aba afite amabara, ariko biba biteye kimwe byose. Ariko amasidirida yo akunze no kuba manini cyane. Nibuka turagiye aho bita Itebaguro no mu Kwabahunde, nibyo twakundaga konsa. Ewana ukagenda ugashyidika igishyito kingana gutya, ukarambikamo amateke abiri gusa, kandi ari igishyito kinini cyane, ariko hakajyamo amateke abiri gusa, ku buryo rimwe mwarisangiraga muri babiri. Noneho ayo wisa amabungu, no mu Rwanda menya nitwa amabungu koko. Hariya nakubwiye twagiye bita ibibwe, wafataga amabungu atatu ukayahambiza umugozi, ugashaka ingata ukikorera amabungu atatu ukayahambiza umugozi ukikorera. Nta hantu ngewe naje mu Rwanda nzi ko nta muntu bafite igiti cy'amavoka cye, ku buryo nari nenda korera n'igiti cy'abandi. Nta hantu ibitoki usanga ibitoki byarereye hejuru, ugira ngo ndi kumubeshya nawe azigerereye wenda harebe. Ariko ni ahantu hari ubuzima bukiryoshye, abantu bagifite umuco. Ubuze igiti cy'avoka, buriya muri Kongo nta muntu ugira igiti cy'avoka cye? Oya rwose, oya, keretse niba ari nk'igiti wenda cya kindi cyeze ku mbuga, ariko nta muntu ugira igiti cy'avoka. Mu Rwanda iyo kikurira igiti cy'abandi baguca akaguru, baguhanura nabi. Bagukanda amajisho ndakaroga izinka. Rero tugera no muri Nkamira nabonye, urebye hariya uri kumanuka gutya ku kabari, uri kujya ku kabari, hari igiti cy'avoka gihari. Naje guhorera n'umutipe wa nyiracyo hano, bamwita Sheja. Sheja ndamuzi. Sheja, igiti cyabo rero nari nanamumenya, habuze gato ngo nyurire, noneho ngiye kucyurira, abandi bana barambwira ati baraguhitana. Hitamenya ko mu Rwanda burya umuntu aba afite igiti cye cy'avoka. Menya ko baracyitereye rwose, baracyitereye. Ni ukwipapa ukimama mbese. Kandi iwacu aho twabagaho yari kominote, iyo udafite kimwe umuvandimwe akaba agifite, muba murasangira. Ndumva nanjye abantu haneye amatsiko, numva nanjye nzajyayo byanze bikunze. Uzambipe gusa twijyanire, uzambipe. Ubundi ni ukujyana nawe ukantembereza nyine nanjye nkamenya, kuko urumva ntabwo nigeze mumenya. Navukiye mu Rwanda, ubu ngubu nsaziye mu Rwanda, urabona ko nshaje nanjye. Nawe urashaje, watangiye kundusha bino. Nukenera gutembera rero,
ukeneye gutembera wambipa rwose, kuko ari ahantu nagiye, navuga ko ndi mu bantu bagiye ahantu harehare kandi ntafite imyaka myinshi. Navuye Gicanga njya mu Bwiza, njya Gitembe, ngera Murimbi, ubwo aho ngaho natambutse inzira z'Ibunobwa ukajya ku Budeyi, ukambuka ku Kijojo, ubwo naretse inzira zo guca mu Kizimba ugaca hariya ko ngiye kwihibagirwa, hamwe no mu Kwabahunde. wambwira nk'uwazi neza munsi yo haruguru gutya, ugakomeza aho bita ku kiraro cy'ibyuma, ukambuka mu Gikingo, ukagera Isisa, ugacurika iyo hirya i Bukombo. twakinaga umupira i Bukombo, twajyaga gukina ayo mace, twavaga i Gicanga tukajya i Bukombo gukina mace kandi tukarara tugarutse. Ukongera ukajya za Bibwe, ugaca Ikibarizo, ukagera za Busumba, ukagera Impati, ugacurika Inyange. abantu baguye ikaramu banza bashushanya ikarita y'ahantu hose. Nk'ahantu iyo ndi kuhavuga buriya mba ndi kumva n'umuntu ndi kuhabwira nawe ari kuhumva. ndahareba rega nanjye ndahumva. wenda twihutira ku musozo tunasevinga igihe neza, tunakoresha igihe neza, wenda dushobora kugarura ukatuganiriza cyane ku mateka ya kiriya gihugu abantu benshi twumva, tubwirwa, tuzi ikarita yacyo, Debout Congolais, katuririmbira ariko Debout Congolais rero bayiririmba bayubashye cyane. Ubundi iyo bajyaga kuyiririmba na moto n'imodoka zarahagarara. Debout Congolais, unis dans l'essor, unis par l'effort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, l'ont accourbé, et pour des bons, prenons le prix bel élan, dans la paix au peuple ardent, par le labeur. Ça, en français, c'est quoi? On l'appelle l'hymne national. L'hymne national de la République démocratique du Congo. J'ai essayé. So rero wenda twihutira ku musozo, hari igisigo wasabye ko uza gusorezaho, turagira ngo ukituvugira twihutira ku musozo. Murakoze Isheja TV1 kuba mwafashe uyu mwanya mukanganiza rwose. Iyo mvuze ku mateka y'iwacu mba numva nanjye nduhutse, kandi ndakeka n'abandi benshi bari buze kuyumva nabo baraza kuruhuka. Hari ukuntu butekereza wasubiyeyo. Hari igihe tuyaganiyeho nk'uku, hari umuntu waraye arose yasubiye muri Kongo, nk'uwo muntu biramufasha bikamukora ku mutima. Rero nashatse nanditse amagambo makeya yo gusuhuza abo twasize iriya no kubabwira ukuntu tuba tumeze hano mu nkambi. Mwe twasimbukanye urukiramende, mwe twaragiranye Ikinyombya, abo twararanye Amagarame, Itebagura mu Gishanga, za Budeyi no ku Kijojo, Igitembe n'Imurimbi no mu Gikingo na Bukombo, mwe twakinanye Akanjenje, Amabiye n'ibijenje, agati n'agatambara gafunganwa na Salasini, guca imigani no kwihisha, mwe twasimbukanye umugozi, abiwacu nkumbuye murakoma, kiva hivi ikagera yose, mwiyumve mwese muri iyi nganzo. Natwe turaha bari mu nkambi, ariko turaha ahandi, twabaye nk'inyoni yo ku nzira iri kuri nzapfa nzakira. Utwo dukino twakinnye abato bacu ibyo ntibabizi, ntaho bakinira bagira, ubu twabaye nk'ibishyimbo, nibyo byibera mu mutiba, nta ruhumekero na busa. Natwe nta mbuga tugira, inzira icometse mu yindi, inzira ari ukwikuba ku nzu. Ibikomeye n'ibyoroshye, kwiherera ni ugutega. Amagana bayobotse Chantal, erega aho nta n'umugayo, no mu nda ruba rusibana, bahora biruka nk'abasazi bati watinda rero waseba, wateba bukamwarada. Ubuzima buhora ku buce, mbese turaha ahandi, turi ku nzira, turi kuri nzapfa nzakira. Abato bacu barandiza nka Burundi irira nkayamira, ibyo twitaga ibikuyu ubu izina twize ni ifamu. Hanyuma fromageriyo inaha bayita Ikaragiro, twahebye Kanunu fromage. Ngo amasano yo mu miryango uzabaza umwana wahadutijwe uko yita se w'ababyara be,
sinzi iyo bakuye senyenge gakondo yimuwe n'uruzungu urunyago rwose tuzi uruhe uretse guheza ababaya twabuze hepfo na ruguru ntitugira shinge na rugero mbese turaha turahandi dusa n'inyoni yo ku nzira iri kuri nzapfa nzakira kwa kuzinduka dufurufuta twurira imisozi tuyiminuka ibyo byagiye nka nyomberi ubu dukunyura akarenge ugakeka hari tugiye ahandi nyamara munsi y'ibyondo nyakujya tukazibara we tukazidodora mpaka rirenze bituma ducirwa kugira menshi ngo umurimo wacu ni mu kanwa nkaho nta kindi dushoboye ntaho ducira akari urutega kandi twakora n'ibisumbe byabo tubonye igishoro twacuruza duhawe rugari ngo tworore nta mbyeyi wasangana umukino twajya tugenda n'ibyumweru ariko imbyeyi ntizirumange cyangwa ngo umutima igise cyice twacu kubiri n'iby'iyi minsi aho dusa n'inyoni yo ku nzira duhora kuri nzapfa nzakira mbasabe ntimunshi ikiru mumbabarire mvuge mu rwubu iyi nganzi zumvikane hose abato bacu bahawe keya ufite impano ikajya ku itara hari abo umupira utemba mu mitsi twifitemo na ba Brussels abaraperi bo nishwashwa R&B n'izindi ntazi hari benshi utahiga umuhogo hanyuma se mvuge abasize ko kivurira ariyo twabuze uzumve amasisi muri my home wumve beyond the limit ya Dina urusarikoze rwanjye rwo rurarindwa uzumve la route romantique niyo nise mon Afrique aho navugaga Afrika yanjye ariko ibyo byose tukabirenga ntitubure gusa n'inyoni yo ku nzira ihora kuri nzapfa nzakira aussi lo que soit la nuit le jour finira par venir uko ijoro rireshya kose nubwo ryamara icyumweru n'ubundi rirangira umunsi ukeye nchi yangu nzuri bonde na milima mito na visima ndege pia nyama kwetu ni kuzuri ya nako ngako nari nanditse kugira ngo nsuhuze abiwacu nibaza kukumva bazumve ko nari nabasuhuje n'abatekerejeho nabo turi kumwe mu nkambi mukomere aussi lo que soit la nuit le jour finira par venir nubwo ijoro ryaba rirerire byanga bikunda buzacya merci beaucoup nagushimira cyane Mutabazi Jean Claude numwe mu bana bafite impano cyane baba hari mu nkambi cyangwa se no mu zindi nkambi ariko banyuze mu buhunzi bukomeye cyane kuri ngo akaba ari umugabo akaba ari muri kaminuza akaba agiye gusoza amasomo ye neza cyane akazahesha ishema igihugu cyangwa byari cyo RDC so rero tunashimira abantu mwese mwakurikiranye ikiganiro cyacu ku Isheshe TV1 tunabasaba gukora subscribe comment zanyu tukazibona kuko ni iby'ingenzi cyane bitwereka ko ibyo turi gukora mwabyishimiye tunagushishikariza kudusura ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye aricyo website yacu ishejamedia.com ugomba kujyaho ugasangaho amakuru menshi agiye atandukanye ugasoma Instagram Isheja Media YouTube subscribe nazo zirakenewe Twitter ukadufollowinga hose ukagenda umenya byinshi bigiye bitandukanye tunabashimira ku mwanya wanyu mufata mugakurikirana ibiganiro byacu n'iby'ingenzi n'iby'agaciro kuba tutabafite ibyo dukora byose ni mwebwe tubikorera no kugira ngo murusheho kumenya amakuru agiye atandukanye tunabashimira mukomeze mugire ibihe byiza mutabazigira icyo ubwira abantu dusoza icyo ndababwira abantu abadukurikiye bose byanga bikunda nabibabwiye mu gisigo ariko cyane cyane abo duhuje ubuzima nta kitagira iherezo ntago ibintu byose bijya bibaho ngo bite birangira none byanga bikunda hari process igomba kubaho rero ubuzima turi muri munsi nibwo butwubakira ejo hazaza banza urebe ibyo uri gukora kwanza umenye aho bizakugeza n'icyo bizakumarira ugerageze kubyaza umusaruro amahirwe ufite hanyuma rero nanjye ngize amahirwe yo kubona support nakora ibikomeye kandi bifitiye inyungu sosiyete turimo muri rusange ari sosiyete twasanze hano ari na sosiyete y'abiwacu hariya rwose byagiraho umusaruro mwiza murakoze mugire imana n'amafaranga bye n'iz'abazungu bye n'iz'abazungu murakoze cyane tunabashimira mukomeze mugire byiza God bless you